Hello guys, nk'uko bisanzwe rero ni Mugisha Huzairu, mbanje kubasuhuza muri rusange rero, mbazaniye inkuru y'umusore bita Karl Tika, ushobora kuba ugiye kugurwa na Real Madrid. Real Madrid ikirengagiza abazamu yari gukurikirana arimo David De Gea wa Manchester United ndetse na Thibaut Courtois wa Chelsea. Ni nyuma y'uko amakipe yombi agiye ananiza Real Madrid nka Manchester United, murabizi ko De Gea yashatse kujya muri Real Madrid ariko bakagenda bamubuza kujyayo, bazana amananiza atandukanye. Ariko ubu ngubu ngo Real Madrid yabonye akandi kana k'imyaka 21 bita Karlo Letica, ni umunyakroasiya wavutse mu 1997 ku itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri. Ubu ngubu ari gukinira ikipe y'iwabo bita Hajduk Split, yo mu mujyi wa Split birumvikana. Okay, aho ngaho ni mu mujyi, ni mu gihugu rero n'ubundi gisanzwe givukamo umusore wa Real Madrid bita Luka Modric. Rero uyu muhungu w'imyaka 21 ngo ashobora kuba ari we Real Madrid igiye kwigurira, igasiga ba David De Gea ndetse na ba Thibaut Courtois mu makipe yabo bakabihorera. Njyewe ku bwanjye ndeba nasanze kabisa umwana uzi gukuramo imipira, akora save nziza. Yo, muri video ngiye kubereka rero namwe murabyiboneramo. Gusa njyewe hari ukuntu nabibonye arakuramo imipira pe, ariko gufata umupira nabwo nabonye ari ikibazo. Muri save zose nabonye ushobora gusanga nk'imwe cyangwa ebyiri zonyine arizo yafashe umupira, n'iyindi yose yagiye ayikuramo ayishyira hanze ayigira ate, ariko byo arabizi bamutoje, nabonye njye yabimenya. So namwe mubwire uko mubibona, ese murabona yabikora muri Real Madrid cyangwa nta mwana usya aravoma? So namwe mumbwire muri comments, ndetse mwibuke no gusubscribinga kuri channel yanjye, tuzajya tubana muri byinshi. Murakoze cyane. Nk'uko ibinyamakuru byinshi rero byagiye bitangaza, harimo icyo muri Espagne bita Marca, mu Bwongereza The Sun, n'ibindi byinshi byagiye bitangaza ko ngo Real Madrid ishobora kuba igiye gukatira ba David De Gea na ba Thibaut Courtois, ikizanira umuzamu mutoya cyane w'imyaka 21 bita Karlo Letica w'umunyakroasiya kabisa. Nk'uko mubibona hano rero muri ino video, murabona ni umwana ubizi, ni umwana ubizi cyane. Gusa benshi twamubona bitandukanye. Ese mwe murabona byaba bimeze bite? Yabishobora bimeze bite? Mumbwire muri comments.